basabe amaze kuhagera kugira ngo tujye ejuru maze twiragize Imana tunayishimira uyu mwanya mwiza Imana iduhaye ndetse tunashimira ubuyobozi bw'itorero. Imana ibamubwiye. Reka dusenge. Data, duciye bugufi munsi y'ukuboko kwawe tugushima, tuguhimbaza, tuguha icyubahiro kuko uri Imana. Ijambo ryawe riratubwira ngo mu bibaho byose duhore dushima, haba mu byiza dushima Imana. Turagushimira kuko waturindiye ubugingo uhereye amasaha y'igitondo kugeza aya masaha. Turagushimira n'uyu mwanya tugezemo. Turakuraritse kugira ngo uze ube hagati muri twe, kandi Mana turasenze kugira ngo imirimo yose igiye gukorwa tuyishize imbere yawe. Reka ubushake bwawe abariko bugaragara, ntibibe gushaka kwacu, ahubwo ureke gushaka kwawe, reka kube hagati muri twebwe. Urakoze kuko uri Imana igira neza. Mwami, tukuramya tuguhimbaza mu ndirimbo ndetse n'iyindi mirimo yose igiye gukorwa, turasenze kugira ngo icyubahiro kibi cyawe, maze Mwami kugira ngo izina ryawe rikomeze gushirwa hejuru. Urakoze kuko uri Imana igira neza. Ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo twese tuvuge ngo Hallelujah. Amen. Amen. Uhoraho, ntangazwa cyane n'ibyaremwe
tuguhaye icyubahiro Kristo. Turagushimiye mwami kubw'uyu munsi. Twaje kuramya izina ryawe. Twaje kuguha icyubahiro mutima. Tugushyize hejuru mwami ko nawe usa nawe. Haleluya, haleluya. Mwami tuguhaye imitima yacu kugira ngo mwami abe ariho turamya gusa. Turagushimiye Kristo kubw'umurimo wakoze
turimbane twumva tuzahora we tuguhe imirimo Before you sit, mbere yuko mwicara let me ask a moment before the Lord kambasabe dufata akanya imbere y'Imana to lead me and to lead us all together kugira ngo dufatanyirize hamwe in a very glorious and impacting ordination muri uyu muhango service and ministry. muri uyu muhango wo kwimika. Precious Father, Data w'igiciro, we honor your name, duhaye izina ryawe icyubahiro, we glorify you, duhimbaje izina and we ryawe, invite your presence twakiriye kubaho kwawe to preside over this ordination kugira ngo service and celebration. kuze kuyobore muri uyu muhango wo kwimika, And above all, we pray kandi ikirenze kuri ibyo turasaba you will be glorified ngo uhabwe icyubahiro in the service, muri iri teraniro, in the life of your servant, the Bishop-elect Francis Mutabazi, no mu buzima bw'umugaragu wawe Bishop watowe Francis Mutabazi, and be glorified in our lives, all who serve you and are here to witness this great uhabwe icyubahiro mu service. buzima bwa twese abari aha ngaha baje guhamya uko kwimikwa. Receive the worship Akira kuramya no and guhimbaza the praise, no guhimbaza. and pour upon us all Turasaba twese the fresh oil of your spirit amavuta mashya y'umwuka wera to move your ministry and your work in this nation of Rwanda ngo ashobore gushoboza umurimo wawe muri iki gihugu cy'u Rwanda and the nations around us and far and near beyond, ndetse n'ibihugu birukikije bya hafi na kure. as you release supernatural empowerment Usuke ububasha bwawe bw'ubumana mu gukomeza no gushoboza, and impartation upon all of us udusige amavuta kandi twese as we stand in your presence kuko duhagaze imbere yawe tugutegereje, and in the fullness of your glory kandi byose bibeho ku bw'icyubahiro cyawe through the Holy Spirit, binyuze mu mwuka wera in the name of mu Jesus. izina rya Yesu. Amen, amen. Thank you. Amen. Let's take our seats. Twicare. I'm very glad to be here once again. Ndanezerewe kongera kubaha nanone. Bishop Aloysius Kiza Yitwa Bishop Aloysius Kiza, from Lift Up Jesus Global Ministries. akomoka muri iyo ministry yitwa Lift Up Jesus Global Ministries. I serve and function in both offices of a bishop and also in the office of an apostle.
umuhamagaro we ni muri ofisi y'intumwa ndetse nka bishop cyangwa se umwepiskopi. In the office of a bishop, we oversee 104 churches in Uganda. Mu biro bye nka bishop ayobora insengero 104 muri Uganda. And we have a church in Nairobi. Bafite n'urundi rusengero Nairobi muri Kenya. But we also go extensively around the world to build and empower the body of Christ. Ariko umurimo wabo urenga kuri ibyo ukajya ku isi hose kubaka umubiri wa Kristo. And from 1997, kuva muri 1997, the Lord called me Imana yampamagariye with an apostolic mandate umuhamagaro w'intumwa to restore order to the church. Gushyira gahunda mu rusengero. And among the things to restore, which was very clear on my mandate, mu nshingano afite ibyo agomba gusubiza bushya, was the ministry of ordination. Icya mbere kirimo ni umurimo wo kwimika abayobozi. Through releasing impartations mu nzira yo kuba sukaho amavuta no kubaha and ubushobozi commissioning God's servant no gutuma no kohereza abagaragu b'Imana as God has called them in their respective graces and spheres of operation. hakurikije umuhamagaro wabo n'ubuntu Imana yabahaye. It is in that same grace that I stand before you all today. Ni muri ubwo buntu rero mpagaze imbere yanyu uyu munsi. In the name of Jesus, Mu izina rya Yesu. in a special way, Mu buryo bwihariye rero I want to appreciate Pastor Charles and Pastor Florence, ndashaka gushimira Pastor Charles na Pastor Florence who have hosted us here today batwakiriye hano uyu munsi to be able to fulfill this commissioning of our Lord Jesus. kugira ngo dushobore gusohoza iyi nshingano twahawe n'umwami wacu Yesu. Thank you for the largeness of your heart. Imana ishimwe kubw'umutima mugari yabahaye. Thank you for the great work you do in the body of Christ, Mwarakoze gukora umurimo w'Imana ukomeye in muri the iki gihugu. nations and in the generation. Umurimo mukora mu mahanga no mu bihe The bitandukanye. Lord bless you immensely with extraordinary more grace. Uwiteka abaho umugisha bikomeye ndetse abongerera ubuntu In Jesus' name, mu izina rya Yesu. and I'm glad to be here today Ndanezerewe nanone kuba hano uyu munsi at the invitation kubwo butumire of Bishop-elect kubwa Bishop watowe Francis Mutabazi, Francis Mutabazi who trusted me wangiriye icyizere and believed me among many others all over the earth, mu bandi bayobozi azi ku isi hose akangirira that I icyizere could be the one to ordain him cyo kuba ari jye umwimika muri and release him into the office of a bishop. nkamwimika mu biro cyangwa mu murimo w'umwepiskopi. Thank you so much for the trust. Warakoze kugira icyizere. And I pray God will use me Ndasaba Imana ngo ize kunkoresha to be a blessing in your life and in your ministry kugira ngo nkubere umugisha wowe n'umurimo hamagariwe for the glory of God. kandi kubw'icyubahiro And cy'Imana. all the servants of God here, Abagaragu b'Imana bari hano highly welcome. tubahaye ikaze. And I can't stop to recognize my son, Pastor Padde, and his beautiful wife. Kandi sinabura kuvuga umuhungu wanjye Pastor For many Pate years. n'umudamu we mwiza imyaka And myinshi who is a son of the soil here. kandi akaba ari n'umwana w'iki gihugu. Thank you so much. Warakoze. Let me go straight to this ministry. Reka tujye mu ijambo ry'Imana. Today, Sunday, August Uyu 18th, munsi in the year of the Lord 2024, uyu munsi tariki 18 mu mwaka w'umwami mwaka wa 2024 is a special day in the life and ministry of Pastor Francis Xavier Mutabazi. ni umunsi udasanzwe mu buzima bwa Pastor Francis Xavier Mutabazi. I recognize that he's not having his program. Nabonye ko adafite gahunda, agatabo ka gahunda. Okay, pass that to Pastor ako Bosco, ngako please. komeza ukazane, Give Pastor that one Charles. to Pastor Charles. Thank you so much. Okay, beautiful. It's okay. Yes, one. God bless you. Oh, Yes, sure. thank you. God bless you in abundance.
Today, August 18th, in the year of our Lord 2024, uyu munsi tariki ya 18 z'ukwa munani mu mwaka w'umwami wacu Yesu is a 2024 special day in the life and ministry of Pastor Francis Xavier Mutabazi. ni umunsi udasanzwe mu buzima no mu buhereza bwa Pastor Francis Xavier Mutabazi. It is the day that we, the Fellowship of Lift Up Jesus Global Ministries, ni umunsi twebwe nka Lift Up Jesus Global Ministries in conjunction with the Christ Gospel Fellowship Church dufatanije na Christ Gospel Fellowship Church and other ministries represented here, kandi dufatanije n'ubuhereza cyangwa amatoro yose ahagarariwe hano, ordained Francis Xavier Mutabazi twaje kwifatanya kwimika Pastor Francis Xavier Mutabazi in the ministry office as a bishop. mu biro by'umurimo wa bishop cyangwa umwepiskopi. Pastor Francis Xavier Mutabazi, Pastor Francis Xavier Mutabazi a leader in God's holy church, ni umuyobozi mu toro ryera ry'Imana, is called to be a minister in proclaiming Christ as Savior, ahamagariwe mu murimo wo kwamamaza Kristo nk'umucunguzi n'umukiza, who came and died and resurrected the third day, uwo Yesu yapfiriye kandi akazuka ku munsi wa gatatu, interpreting the gospel and testifying about him as Lord of Lords and King mu of Kings. nshingano zo kwatura no gusobanura no kubwiriza Yesu nk'umucunguzi kandi umwami. You are called to guard the faith, Ubuhamagariwe kurinda kwizera, unity and discipline of the church of kurinda Christ. ubumwe n'umuco mwiza w'itorero. In 1 Timothy chapter 3, 1-7 declares, Timotheo wa mbere 3 avuga ngo, this is a faithful saying, ngo iyi mvugo niyo kwizerwa, if a man desires the position of a bishop, he desires a good work. umuntu niyifuza umurimo w'umwepiskopi aba yifuje umurimo mwiza. A bishop then must be blameless, Nuko rero umwepiskopi agomba kuba inyangamugayo, the husband of one wife. agomba kuba umugabo w'umugore umwe, He must be temperate, agomba kuba umuntu witonda, sober-minded, umuntu ucisha make, of a good behavior, ufite imico myiza, hospitable, wakira kandi ukunda abantu, and able to teach. kandi ufite ubushobozi bwo kwigisha. Not given to wine, Ni umuntu utanywa inzoga, not violent, ntabwo ari umuntu w'umunyarukoni n'urugomo, not greedy for money, ntabwo ari igisambo cy'amafaranga, but gentle, ahubwo ni umuntu ucisha make, witonda, not quarrelsome, utagira intonganya nyinshi, not covetous, ariko utagira no kwifuza kubi, one who rules his own house well, ahubwo agomba gutegeka urugo rwe neza, having his children in submission with all reverence. agomba kwigisha abana be kumvira no guca bugufi muri byose. For if a man does not know how to rule his own house, Kuko umuntu udashoboye gutegeka no gutunganya urugo rwe, how will he take care of the church of God? uwo yakwita te ku rusengero rw'Imana. He must not be a novice, lest being puffed up with pride, he fall into the same condemnation as the devil. Ntabwo agomba kuba umuntu ukijijwe vuba kugira ngo atishyize hejuru akavaho bikamutera kugwa. Moreover, Kandi koko he must have a good testimony among those who are outside, lest he fall into reproach and the snare of the devil. agomba no kuba ari umuntu ufite ubuhamya bwiza ku bantu bo hanze y'urusengero nabo, kugira ngo Satani atazamutega umutego akamugusha. And when we minister to such a great man of God into the ministry, all of us who are serving God, we are here to receive the instruction from the Word of God. Iyo rero tuje kwimika umuntu w'Imana w'urwo rwego, twese tuba dufatanyiriza hamwe kuza gufatanya kwakira ijambo ry'Imana. And during this time of ordination is sufficiently enough for the proclamation of the ministry of the word, and we don't have another part of speaking a sermon. This is rich enough to build and establish each one of us in the way that is well sufficient. Kandi iri jambo ry'Imana rirahagije, bihagije kubaka buri umwe muri twe kugira ngo abe yujuje ibyangombwa byose bikwiriye kugira ngo abe umukozi udafite inenge. Paul says in Philippians 1:9-11,
Pawulo aravuga mu Bafilipi 1:9-11. I pray that your love will overflow more and more, and that you will keep on growing in knowledge and in understanding. Ndasaba ngo urukundo rwawe rwiyongere gukura buri munsi kandi ukure mu kumenya no guhishurirwa cyangwa gusobanukirwa. For I want you to understand what really matters, Ndashaka kugira umwete wo gusobanukirwa iby'ingenzi, so that you might live pure and blameless lives until the day of Christ's return. kugira ngo ubeho ubuzima bwejejwe butagira inenge kugera ku kugaruka kwa Kristo. May you always be filled with the fruit of your salvation, Uzahore buri gihe wera imbuto z'agakiza, the righteous character nko gukiranuka produced in your life by Jesus Christ. kuvuka mu buzima bwawe ku bwa Kristo Yesu. For this will bring much glory and praise to God. Ibyo bizatuma ugarurira Imana icyubahiro n'ikuzo. With your fellow ministers, Abahereza bagenzi bawe, you will share the leadership of Christ's Gospel Fellowship Church. uzayobora abo mufatanije muri Christ Gospel Fellowship Church. Your heritage is the faith of the patriarchs. Umugabane wawe cyangwa umurage wawe ni ukwizera kw'abatubanjirije muri urwo Prophets, rugendo. apostles, and martyrs, and those of every generation who have looked to God in hope. Barimo intumwa, abahanuzi n'abahowe Imana batubanjirije dufataho urugero mu byo kwizera. Your joy should be to follow our Lord Jesus Christ, who came not to be served, but to serve and give his life as a ransom for many. Umurimo wawe ni ugukurikira Kristo ukamufatiraho urugero, utarigeze aza gukorerwa ahubwo waje gukorera abantu ndetse no kubatangira ubuzima bwe. As in Ephesians chapter 5 verse 1 to 2 and 1 Corinthians 4 verse 1. Nk'uko biri mu Befeso no mu Bakorinto ba mbere 1 Corinthians 4:1. Okay. Abakorinto ba mbere 4:1. I'm going to take you through a commitment. Ubu ni ukujya mu rugendo rwo kwiyemeza. Possibly at this place I would request if they could be brought closer here Kuri uyu mwanya nasabaga ko mubigiza hafi in the to stand to appear before the rest of the church kugira ngo bigire hafi, as it take commitment in the seeing and hearing of everyone, kugira ngo bafate ko kwiyemeza. Ariko Dorothy nawe buriya ni umufasha muri byose. and it will be good if they can have some chairs to sit here so that they don't get tired. Hari agatebe bicayeho byabafasha kutarambirwa. Can we put it here? So that, okay. Pastor Francis, Pastor Francis, now Bishop-elect, ubu Bishop watowe, we are going to take you through this commitment, tugiye kukuyobora muri uku kwiyemeza. and I will ask questions which I want you to answer Ndakubaza ibibazo ndashaka kubisubiza ngira ngo bikeneye mu mikoro y'ibi. as you are guided. Araza kubisubiza kuko uyobora. Amen. Now, are you convinced beyond any reasonable doubt that you are called and that you are worthy for the office of a bishop in his church, as in Ephesians chapter 4, verse 11? Yes, I am convinced. And will you accept and reverence this call and fulfill this trust in obedience to Christ, as in Ephesians 4:1? Yes, I will.
And will you faithfully engage yourself in prayer and in the study of the Holy Scriptures so that you might have the mind of Christ, as in Acts chapter number 6, verse 4? But Yes. will give yourself continually to prayer and to the ministry of the word. Yes, I will do. In 2 Timothy 2:15, urges you to study and be eager and do your uttermost to present yourself to God approved, a workman who has no cause to be ashamed, correctly and analyzing and accurately dividing the word of truth. Joshua 1:8 says, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but you shall meditate therein day and night, and that you might observe to do according to all that is written therein. For then you shall make your way prosperous, and then you shall have good success. Will you? Yes, I will. And will you boldly proclaim and interpret the gospel of Christ, enlightening the minds and stirring up the conscience of all peoples without compromise, as in Acts chapter 4, verse 1 to 2? Yes, I will. And will you strive to live a life which is blameless, holy, and without reproach, and be a person of integrity as a pastor and a minister of the gospel, as in 1 Timothy chapter 4, verse 1 to 2? Yes, I will. And will you defend and guard the faith, unity, and the discipline of the church, as in 1 Timothy chapter 6, verses 11 to 16? Yes, I will. And will you be merciful to all, show compassion to the poor, and those suffering in mind and body, strangers, and defend those who have no helper, as in Galatians 2, verse 10, and Matthew 25, 34 to 36? Yes, I will. As a pastor, will you rise, encourage, and support all the saints in the gifts and ministries? Nourish them from the riches of God's grace. Pray for them without ceasing, and celebrate with them the ordinances of our redemption, as in Ephesians 4, 12 to 16, 1 Timothy 4, 14, and 1 Corinthians 11, 23 to 26. Yes, I will. And do you accept that the Holy Scriptures are revealing in all things necessary for eternal salvation through faith in Jesus Christ, as in 2 Timothy chapter 3, 14 to 17? Yes, I accept. And will you accept the discipline of God and of the church and faithfully exercise authority within it? Will you be diligent in prayer, in reading the Bible and study to deepen your faith that will enable you to uphold the truth of the gospel against error, as in Revelation 3 to 19, and 1 Thessalonians 5:17, Philippians 4:6, Ephesians 6:18, and 2 Timothy 2:15? Yes, I will. And will you promote unity, peace, and love among all believers, especially among those whom you serve, as in Hebrews 12:14, and 2 Timothy 2:22, and Romans 12, verse 18? Yes, I will. Praise the Lord. Will we give the praise to God? And we are coming to another very important for you, tugeze ku kindi cyiciro cyiza cy'ingenzi, where we're going to lead you in vows. tugiye kuyobora mu ndahiro. When you enter the ministry Nujya mu buhereza, igihe winjaga mu buhereza and respond to the call of God, ukitaba umuhamagaro w'Imana, you become a slave of our Lord icyo Jesus. gihe ubaye imbata y'umwami wacu Yesu. You are no longer free to do what you want to do, but fulfill the will of the Father ntuba ukiriho umudendezo wo gukora ibyo ushaka uretse ubushake bwa data gusa, and at any cost, kandi ukabikora ku kiguzi cyose, without compromise. udashidikanya cyangwa utemeranya n'ibidakwiriye. The moment of making vows Igihe rero cyo gufata umwanzuro is also n'icyemezo, a moment of separation. iki aba ari igihe noneho cyo kwerezwa uwo murimo.
You are called to be separated from the world with all its passions, desires. uyu munsi urerezwa umurimo w'ubutambyi utandukanye no kwifuza kw'isi n'ibyayo. In separating yourself from everything Ukwitandukanya n'ibindi byose that disgraces and reproaches the name of the Lord. bitesha agaciro cyangwa bisebya umurimo w'Imana. A moment of vowing to the Lord Ni igihe cy'igana, is the deepest and special moment of covenanting your life to the Lord. ni umwanya w'agaciro wo gukora isezerano n'Imana cyangwa In igihango. God's covenant Ni igihango ugirana n'Imana, cannot be broken. kandi igihango ugirana n'Imana ntigishobora gusenywa cyangwa kuvuguruzwa. I call this a moment of dying to self, Mwita umwanya wo gupfa kuri kamere, dying to the world, gupfa ku by'isi, dying to your own personal will and personal interest. no gupfa ku bushake yawe n'inyungu bwite. It only be available Ibyo byose ukaba uhari in the hands of your Maker, mu maboko y'Imana yawe, and who has called you umuremyi wawe wakuremye akaguhamagara and considered you a faithful vessel kandi akakubonamwo igikoresho cyo kwizerwa, and entrusted you with the highest call hanyuma ikaguha umuhamagaro w'igiciro ungana utyo, to serve him in the office of a bishop. kugira ngo uyikorere mu biro by'umwepiskopi. For me, this moment Aka kanya kuri jye is a moment that brings the fear of God and causes a trembling, ni umwanya wo gutinya Imana no guhindisha umushyitsi, a moment of counting the cost. ni umwanya wo kubara ikiguzi. Are you ready today Uriteguye to enter this vow kwinjira muri iyi ndahiro and serve God as a bishop, wo gukorera Imana nk'umwepiskopi, a shepherd of his flock umwungeri w'umukumbi we at all costs? ku kiguzi cyose? Nditeguye. Thank you. I'm ready. Through these promises, you have committed yourself to God muri aya masezerano wiyemeje ko wiyeguriye Imana to serve his church in the office of a bishop. gukorera itorero ry'Imana mu murimo n'ibiro by'umwepiskopi. I therefore ask you to vow with these few words. None ndagusaba kugira ngo uhigire cyangwa wiyemeze muri iyi ndahiro. Let this be from your heart Ibyo bituruke kandi ku mutima wawe as I'm going to lead you. nk'uko ngiye kubikuyoboramo. Might be to save time, you can just be yourself, read through yourself. Cyangwa kugira ngo bigende neza isomere ko iyo nyandiko yo kwiyemeza iri kuri urwo rupapuro, paragraph isoza. I, Bishop Francis Xavier Mutabazi, Yewe uko avuze amazina ye, will obey this new level of commitment to the ministry of the Lord Jesus Christ as a bishop, nzemera kandi nzumvira ibisabwa n'uru rwego rw'umuhamagaro wo kuba umwepiskopi, to serve him as a minister of the gospel and shepherd his people in humility. kumukorera nk'umurimo w'ivugabutumwa no kuba umwungeri w'umukumbi we mu kwicisha bugufi. I promise that I will respect and uphold Christian doctrine, Ndasezeranya ko nzubaha kandi nkakomeza inyigisho ya Gikristo, inyigisho nzima za Gikristo. I will do my best to live a holy, righteous, and faithful life in accordance to this covenant as long as I live in season and out of season. Nzakora ibishoboka byose kugira ngo mbeho muri ubu buzima ndi umugabo wo kwizerwa hakurikijwe iyi ndahiro igihe cyose nzaba nkiriho, mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. In any other circumstances, without compromise, regret, or falling back, through the help of the Spirit of God living in me and my obedience to God's word. Mu mibereho iyo ari yo yose ntabwo nzasubira kuri iyi ndahiro cyangwa ngo nyicuze,
cyangwa ngo nsubire inyuma ku byo niyemeje uyu munsi, ahubwo kubw'ubufasha bwa Mwuka Wera n'Imana nzima iba muri jye kubwo kumvira kwanjye n'ijambo ryayo. Amen. Can we give the Lord an appreciation for this? Duhe Imana amashyi tuyishimira. Wow. You can take a rest. I'm going to lead you. Mwongere mwicare. I'm going to now give you charges. Ngiye kuguhamiriza cyangwa se kugusaba kugutongera. In the Gospel of Mark 3:14 to 15, nk'uko biri mu butumwa bwa Mariko 3:14 kugera ku 15. and he ordained 12 that they should be with him, and that he might send them forth to preach and to have power to heal sickness and to cast out devils. Nuko yimika 12 ngo bagende babane nawe, abatuma kubwiriza ubutumwa no gukiza indwara no kwirukana abadayimoni mu izina rye. Go and do that. Kuva uyu munsi genda ukora ibyo. 2 Timothy 2:15. Timoteyo wa 2:15. The Bible encourages us to study and to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, but rightly dividing the word of truth. Bibiliya itubwira ko ukwiriye kuba umukozi, kwishyira Imana nk'umukozi ushimwa kandi wemerwa, umukozi utagira ipfunwe ahubwo uringaniza ijambo ry'Imana. 1 Corinthians 1:18 to 21 Abakorinto ba mbere 1:18 kugera 21 declares, for the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved is the power of God. For it's written, I will destroy the wisdom of the wise, and I'll bring to nothing the understanding of the prudent. Where is the wise, and where is the scribe? Where is the dispute of this world? Has not God made foolish the wisdom of this world? For after that, in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God. It pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. Ubutumwa bwiza ni bw'umusaraba ni ubupfu kubarimbuka, ariko kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana, kuko byanditswe ngo yarimbuye ubwenge bw'abanyabwenge abuhindura ubusa, ahindura ubusa ubumenyi bw'abitwa abahanga. Aho mbese umunyabwenge ari he, cyangwa umwanditsi ari he, cyangwa ujya impaka w'iyi si ari he? Si Imana ntiyahinduye ubupfu ubwenge bw'iyi si, kugira ngo ubwenge bw'Imana bwagaragaraga mu isi, kugira ngo abantu bamenye ubwenge bw'Imana. Byanejeje Imana ko abantu badakizwa n'ubupfu bw'ububwirizwa, ahubwo byanejeje Imana ko ibyo bita ubupfu bw'ububwirizwa ari byo Imana yashimye gukirisha abayizera. I charge you therefore to preach the gospel in season and out of season. Nuko ndagutongera gukora umurimo w'ivugabutumwa mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. 1 Timothy 3:1 to 7 and 16. This is a true saying. If a man desires the office of a bishop, he desires a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, vigilant, sober, of good behavior, given to hospitality, able to teach, not given to wine, not strict, not greedy of filthy lucre, but patient, not a brawler, not a covetous, one that rules well his own house, having his children in subjection with all gravity. For if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God? Not a novice, let being lifted up with pride, he fall into condemnation of the devil. Moreover, he must have a good report of them which are without, lest he fall into reproach and the snare of the devil. And without controversy, great is the mystery of godliness, and God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed in the world, received up into glory. I suggest that you don't interpret that. Thank you. Bishop Francis. Bishop Francis. The Christian ministry umurimo w'ubukristo is both a great joy ni umurimo w'umunezero
and a Solomon responsibility. ariko ujyanaho n'inshingano z'urwego rw'ikirenga. May your first priority be to follow Christ. Inshingano yawe y'ibanze ni ugukurikira Kristo. Jesus called the 12 to be with him first of all. Bwa mbere uretse umurimo Yesu yahamagaye 12 kubana nawe. Even before sending them out to preach and to serve. Na mbere yuko abatumwa kubwiriza no gukora uvugabutumwa. According to the Gospel Mark 3:14-15. Niko Mariko 3:14-15 avuga. Find time each day to renew your relationship to the Lord. Buri munsi utegetswe cyangwa urasabwa gushaka igihe cyo kwiherera n'Imana buri munsi. Nothing is more tragic than a person who attempts to tell others about Christ but does not have Christ in his own heart. Nta kintu kibabaje cyangwa cy'agahinda nk'umuntu ubwira abandi Kristo atarigeze amwakira mu mutima we. I charge you to know the truth. Ndagutongerera kugira ishyaka ryo kumenya ukuri. And as Paul instructed Timothy, nk'uko Pawulo yabwiye Timoteyo, study to show thyself approved unto God. wige kwishyira Imana nk'umukozi udafite ipfunwe. A workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth, as in 2 Timothy 2:15. Umukozi utafite ipfunwe kandi ugabanya ijambo ry'Imana uko bikwiriye. One of your problem will be to give yourself as needed. Kimwe mu bintu bishobora kuguhinyuza ni ukwitanga imbere y'Imana nk'uko bikwiriye. Yet at the same time, keep yourself from being spiritually and physically exhausted. Ariko nanone ugomba kuringaniza kutitanga birenze bikenewe kugira ngo ugere ubwo ushiramo ugacika intege cyangwa ukananirwa. Now reaching your own soul upon the word of God, then you will find resources to share with those seeking your help, as in Isaiah 40:29-31. Ugomba buri gihe kwiyuzuza no guhora wisubiza bushya mu ijambo ry'Imana kugira ngo ushobore kugira umutungo uhagije ubone icyo ugaburira intama z'Imana zigutegerejeho ijambo nk'uko biri muri Yesaya 40:29-31. So I must give emphasis to that because many God's ministers find themselves burnt out and unable to continue and finish the race of the call of God in their inshingano lives. isumba izindi uhawe no kwishyira Imana mbere yuko wishyira abantu kugira ngo ubone icyo ushyira abantu. Endeavor to keep a healthy balance. Ugomba kwiga kuringaniza kugira ngo usigare ukiri muzima ubone icyo uha abantu. I further charge you to preach the truth. Ndagutongerera kubwiriza ijambo ry'ukuri. Though the message of the cross is to them that perish, Nubwo ijambo ry'umusaraba ari ubupfu kubarimbuka, of foolishness to those who are perishing, ni kubarimbuka. yet God was well pleased through the foolishness of the message preached to save those who believe. Ariko Uwiteka yishimiye gukirisha ubwo bupfu bw'ibibwirizwa abo ngabo bahisemo kwizera. As in 1 Corinthians chapter 1:18 to Nk'uko 21. Bakorinto ba mbere 1:18-21. In these days when truth is made to look like error and when error is widely proclaimed and accepted. Muri iki gihe ubwo abantu bahinduye ukuri ikinyoma bakagihinda ukuri bagurana, muri iki gihe turimo ukuri kw'Imana kwahishuriwe muri Kristo niko kwa ngombwa. I strongly charge you, preach the truth of God as it is in Christ. Nuko rero ndagutongera imbere y'Imana ngo ugire umwete wo kuvuga ubutumwa nk'uko buri muri Kristo Yesu. Your only right to stand in the pulpit is to answer the heart cry of those assembled. Inshingano ya mbere ikomeye guhagarara ku gatuti ni ugusubiza ibibazo biri mu mitima y'abakuri imbere bakeneye ibisubizo biva ku Mana. They ask themselves, do you have a message from the Lord? Baba bibaza ngo mbese uyu mwungeri wanjye hari ikintu afitiye kivuye ku Mana? Do you have a message today from the word of the Lord? Hari ubutumwa amfitiye buva mu ijambo ry'Imana? Preach clearly so that people can understand you. Preach in love that they might follow. Bwiriza ubutumwa mu buryo busobanutse kugira ngo abakumva bagusobanukirwe, kandi ubwirize mu rukundo rw'Imana kugira ngo abakumva babone uko bagukurikira. Finally, Hanyuma rero I charge you to live the truth. Ndagutongera kubaho ubuzima bwawe mu kuri.
Leave the talk. ibyo uvuga imvugo yawe ibingiro. Your character resemble your words. Reka imico yawe cyangwa ibyo uvuga bigaragarire mu ngiro mu migirire yawe. Keep your personal character blameless. Rinda imyifatire n'imico yawe ibe idafite inenge. And lay the law of kindness upon your heart and tongue. Reka itegeko ry'impuhwe ribe ku mutima wawe no ku rurimi rwawe. Be a servant, bumugaragu, not a master. we kuba umutware. Practice simplicity. Mbese itoze kubaho ubuzima bworoshye guca bugufi. Persuasion is more effective than force. Kuyobora kubera kumvisha abantu ni byiza kurusha kubahata. Lead by example. Uyobore mu buryo bwo gutanga kuba intangarugero. In Jesus' name. Mu izina rya Yesu. And again, nanone, this leads us to another important moment. Aka kanya twinjiye mu kandi kanya. A very prophetic and symbolic moment. Akanya ka gihanuzi kandi gafite ibirango by'ibimenyetso ku bw'umuntu. Where we're going to consecrate you. Tugiye kukwereza uyu murimo. To the office. Kugira ngo tukwereze uyu murimo uhamagariwe. Of a bishop or an overseer. Wo kuba umwepiskopi. Praise the Lord. Amen. At this time, aka kanya, I'm going to ask ngiye gusaba a few leaders that are going to participate. Abayobozi bamwe turi bufatanye. To come along, those who are going to dress. Kugira ngo bazamuke hano badufashe kukwambika imyambaro uyu. The gown. Those who are going to put on the collar to you. Hari abari bumwambike umwambaro wabugenewe, hari abamwambika ikora. And we'll move on some few things as we always do. Some of them were not there. It doesn't matter, but the most important things are here. Praise the Lord. Amen. We normally have a Bible. I think I forgot to tell you that, but okay, good. Amen. So even that will be used. Thank you. Amen. So I request the team of the leaders who are going to participate at this moment. Bishop Frank to come over. Amen. And Pastor Charles. Amen. And of course, him is the interpreter, but he's part of it. Amen. Praise the Lord. I think at this time we'll have these chairs to be extended. At this moment, we're going to conduct some symbolic gestures or signs. We are going to be able to dress him up. So this gown, it has got two parts, so I think. So get the first inner one. Praise the Lord. The gown. The gown symbolizes a garment of righteousness. Thank you. It symbolizes a garment of righteousness. It symbolizes a garment of holiness that we have received from our Lord. Igaragaza umwambaro wo gukiranuka twahawe biva ku mwami wacu. And it also symbolizes kandi bikanamenyesha a garment of glory, umwambaro w'ubwiza of our Lord that we have received, w'umwami wacu yaduhaye, beauty and splendor. Ubwiza n'agaciro. This is in the physical, but in the spirit, this is what is happening. Ibi turabikorera mu mubiri kugira ngo duhishure ibirimo gukorwa mu isi y'umwuka. The Lord is dressing him.
Uwiteka arimo kumwambika umwambaro wo with the robe gukiranuka. of righteousness, Aramwambika umwambaro wo gukiranuka, with the robe w'umwuka. of holiness, Umwuka wo kwera, and with the robe of beauty and umwambaro honor. and splendor. w'ubwiza n'icyubahiro. Praise God. Amen. Isn't the Lord beautiful? This is what He has done to Ibi all of ntabwo ari us. byiza ibyo Uwiteka dukorera. Glory to His wonderful name. Izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, fine. When the Lord clothes you with a garment of righteousness and holiness and glory, Iyo Uwiteka kwambitse umwambaro wo gukiranuka, icyubahiro n'ubwiza, you are hidden in Christ. ubu Yesu aguhisha muri we. You are safe and secure. Ubu ufite umutekano uhagije. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Uwiteka And at ahimbazwe. this moment, Muri aka kanya rero we're going to have turashaka dress him with a collar. turashaka umwanya tumwambika ikora. A collar Hari aho irifata. is a sign Aka kantu kitwa ikora ntazi uko nakita mu Kinyarwanda, ni ikimenyetso of being yoked with Christ. ngo ni uguhambirwa kuri Kristo. Ingoro ni Ikinyarwanda. So today, Uyu munsi rero the Lord has taken away his own yoke, Uwiteka agukuyeho imitwaro yawe, and the Lord Jesus has given you his yoke, which is aguhaye easy. uwe kandi woroshye. You might fear and say, will I carry the weight of this great and awesome responsibility and Ushobora kugira accountability ubwo buti ibi bintu ko biremereye nzabishobora to serve God as an overseer and a bishop? gukorera Imana nka overseer cyangwa nk'umwepiskopi. Jesus has given you his yoke. Yesu rero aguhaye umutwaro we woroshye. And it also symbolizes that from today, Ibyo kandi biravuga ngo kuva uyu munsi, where he leads you, you will follow. aho azakuyobora uzakurikira, Where he guides you, there you will be. aho akwerekeza niho ujya. Totally surrendered Ni uko life mwiyegurira burundu to God Imana. for the rest of your days. Iminsi yo kubaho kwawe yose, All the days of your life. iminsi yo kubaho kwawe kose nta gukebuka. In Jesus' mighty Mu name. izina rya Yesu. And at this moment, Aka kanya rero no, those are not. Okay, it's okay. So we are done. At this moment, aka kanya we are going to anoint the servant of the Lord. tugiye kumusukaho amavuta, The anointing of God. amavuta y'Uwiteka. So we're going to give him, we are going to anoint him. Turamusiga amavuta. The anointing Amavuta is a symbol of the presence of the Holy Spirit. ni ikimenyetso cyo kubaho kwa Mwuka Wera. And in this holy hour, Muri iyi saha yera rero we believe it's a medium of the Spirit of God. turakoresha amavuta The nk'ikimenyetso cyo Bible kubaho kwa says, Mwuka. and when Saul anointed David, Ngo igihe Samweli yimikaga Dawudi, from that moment on, kuva uwo munsi the Spirit of God umwuka w'Uwiteka powerfully came upon yamujeho David. cyane. We believe in the power of the name of Jesus. Turizera mu izina rya Yesu. As we anoint you in the name of Jesus, Kuko tukwimika mu izina rya the Yesu, Spirit from God umwuka w'Imana is powerfully coming on you, arakuzaho cyane, will remain in you agume kuri wowe and upon you kandi to agugumemo, empower you, kuguha imbaraga fulfill every assignment, zo gusohoza ubutumwa bwose every uhamagariwe, mission God has assigned to you, buri murimo Imana igutumaho and every task that God wants you to na fulfill. buri nshingano Imana ishaka gusohoza. The anointing is given Amavuta kumanukira to enable us to serve God.
azagushoboza kubishobora to do the master's task kugira ngo ukore uwo murimo with the w'umwepiskopi supernatural enablement, mu mbaraga z'Imana with the zidasanzwe divine mu capabilities bushobozi bw'ubumana that are coming upon you. bugiye kukumanukira ubu It is also a moment ni akanya of divine impartation. ko kubatizwa n'Imana. Whatever God has for you icyo Imana yakugeneye is going to cyose be transferred icyo upon your kigiye life today. kwimukira muri wowe mu buzima Let bwawe me uyu speak munsi. to you from this day. Ndakubwira uhereye uyu The munsi story of your life shifts completely ubuzima into bwawe another burahindutse dimension. uhereye uyu munsi kugeza iteka It has ryose. nothing to do with your naturality. ntacyo The bihuriyeho. Spirit of God umwuka w'Imana takes over your life ugiye gutwara ubuzima bwawe to empower you to kugushoboza fulfill every spiritual mandate gusohoza inshingano uhamagariwe in n'Imana the name of Jesus mu Christ. izina rya Yesu. I ask you to kneel down Nasabaga ngo upfukame and somebody help the. This is the time aka niko kanya that every minister of the gospel must rever. buri muhereza wese agomba kubaha. I talked to Bishop Francis navuganye na Bishop Francis when he wanted last year to be ordained. ashaka ko mwimika umwaka ushize. I said, I'm giving you a whole 1 year ndamubwira ntoya ahubwo reka habanze haceho undi mwaka because for me, kuko jyewe this is the most pivot moment ni umwanya mpa agaciro cyane in the life of any man or woman of God. mu buzima bw'umuntu w'Imana wese. If you miss it now, nuhomba ubu ntushyikire You can never have it ikigamijwe another time. ubu ntabwo uba ukikibonye. and those of us there that God is calling us must understand the weight of what is happening here today. namwe abicaha Imana ihamagara mugomba kumenya agaciro ko kwimikwa. Most ubuzima bw'umuhereza a great episode ni agace k'ingenzi in the life of Bishop Francis and his wife. mu buzima bwa Bishop Francis n'umugore we. Every man of God buri muntu w'Imana whom God anointed, Imana yimitse yasize amavuta they received supernatural graces bakira ububasha and budasanzwe ability bahabwa imbaraga n'ubushobozi both to be bwo kubaho different ubuzima bushya and to do differently. no gukora mu buryo bushya. It impacts your personal life bikora ku buzima bwawe bwite and character bigakora ku mico yawe and your ministration and services to the kandi Lord. bigakora no ku buhereza bwawe uhereza abantu. And we are privileged today. kandi dufite amahirwe uyu munsi And the heavens, munsi y'ijuru that another vessel ngo ikindi gikoresho cy'Imana commissioned and sent from God, cyoherejwe n'Imana muri urwo rwego, a great gift impano ikomeye given to the earth ihawe abatuye ku isi for the fulfillment of the gospel of kubwo Jesus kuzuza Christ. umuhamagaro w'ubutumwa bwiza. As we come to anointing, tuje kumwimika kumusukaho amavuta we are believing God turizera Imana for a fresh anointing on his life, amavuta mashya n'uburyo bushya mu buzima bwe, for a fresh impartation of every necessary gift, skill, ability, capacity, potential that is required for him kumanurirwa impano nshya, imbaraga nshya, ubushobozi bushya n'ububasha bushya bumuhishurirwa to be both efficient and effective kugira ngo abe umuntu ukora neza kandi akora ibintu bigira impinduka as a minister nk'umuhereza, nk'umukozi of the gospel of our Lord Jesus w'ubutumwa Christ. bw'umwami wacu Yesu. Heavenly Father, Data uri mu ijuru, we thank you for this moment. turagushimira uyu mwanya. The Bible says, Bibiliya iravuga ngo and God sent prophet Samuel Imana yohereza umuhanuzi Samweli to Jesse's house mu nzu ya Yese
And he anointed David the little and smallest and known of all. yimika umuhungu we Dawudi wari bucura kandi ari we muto muri And bose. from that moment, the Spirit from God came mightily upon him. kandi kuva uwo munsi umwuka w'Uwiteka amuzaho cyane. And God, you raised up David to be a king of Israel Imana iramuhagurutse imuhindura umwami wa Isiraheli. with greatness and excellency, Imuha ububasha n'uburyo bwihariye. because your Spirit came mightily on him. kuko umwuka wawe wera ukomeye yamujeho cyane. In Lord, we remember Prophet Samuel anointing Saul, turibuka Mana igihe Samweli yimikaga Sawuli. and he was turned into another man. Bibiri ikavuga ngo ahindukamwo undi And from muntu. that moment, he began to prophesy, kandi kuva uwo munsi atangira to guhanura. do what he could never do before. hakorwa ibyo atashoboraga gukora mbere. And today, uyu munsi rero we pray for your servant, turasengera umugaragu wawe Bishop Francis Bishop Mutabazi, Francis Mutabazi. that your Spirit will come powerful umwuka from him, wera amanukeho and cyane he will be turned into another man. kugira ngo ahinduke mu undi muntu. We also remember the apostles in the upper room. turibuka intumwa mu cyumba cyo hejuru. On the Pentecost day, ku munsi wa Pentekote you poured of your Holy Spirit, wabasutseho umwuka wawe and they were all filled with bose the Holy Spirit. baruzuzwa umwuka wera. And from that moment, kuva uwo munsi they were all filled. bose They baruzuzwa began to speak with other tongues batangira kuvuga izindi ndimi and went out into Jerusalem on the streets. barasohoka muri Yerusalemu barabwiriza. Mighty signs, great wonders ibitangaza n'ibimenyetso followed bikomeye their ministry from that moment. birabaherekeza kuva Lord, icyo I gihe. pray in the name of Jesus. data ndasenga mu izina From rya this Yesu moment onward, uhereye uyu mwanya kujya imbere the Holy Spirit, umwuka the wera anointing of God, amavuta the y'umwuka power of God, imbaraga the z'Imana glory of God, ubwiza the bw'Imana mantle of God umwitero will w'Imana mightily come on your servant, umanukire ku mugaragu wawe that he will cyane be divinely enabled kugira ngo ashobozwe to n'Imana do what he has never done before, gukora icyo atigeze akoraho mbere to prevail where he could never prevail, kugira ngo atsinde intambara through atashoboraga gutsinda supernatural mbere capacities, ububasha through budasanzwe divine enablement, ubushobozi bw'ubumana by the will of God, by kubw'ubushake the bw'Imana power of the Holy kubw'imbaraga Ghost, z'umwuka wera and through the authority of God, ububasha bw'Imana by the impartation kubwo gusigwa of the anointing aya mavuta that it comes upon him now. amuzeho aka And kanya. Father, I stand in your face as an apostle you've sent. data ndahagarara mu mwanya wanjye nk'intumwa As wohereje you mandated me, O God, mu nshingano n'ubutumwa wampaye release your people's callings, kugira ngo ntume abantu their bayo mu mihamagaro visions, their yabo ministries, ku mahamagaro no kwerekwa their abahamagariye hidden potentials. ubushobozi buhishwe muri bo In the buhishuke name of mu Jesus, izina rya Yesu I command today ndategeka uyu munsi divine abilities imparted on him. ububasha bw'Imana In bukumanukiremo the name of mu Jesus, izina rya Yesu through the spirit of wisdom binyuze mu mwuka w'ubwenge and revelation in the knowledge of no you, guhishurirwa mu kumenya and Imana through understanding, binyuze mu kumenya the Bishop Francis Bishop Francis will be full of the power of God, yuzuzwa imbaraga will z'Imana be full of wisdom, aruzuzwa will be ubwenge full of faith aruzuzwa kwizera to execute the services of God kugira ngo akore imirimo y'Imana as you have ordained unto him nk'uko wamuhamagaye before the foundation of the earth, mbere y'uko imfatiro z'isi even as zishyirwaho you called him ndetse nk'uko wamuhamagaye before he was formed in the mother's womb. mbere y'uko aremwa mu nda ya mama And we therefore, this day of the Lord, uyu munsi rero w'umwami I Imana anoint you ndagusiga amavuta in the name of the mu Father izina rya data and of the Son, izina ry'umwuka wera And of the Holy ry'umwana Ghost. ndetse n'iry'umwuka in wera the mighty name mu of izina Jesus rya Yesu Christ, Kristo w'i Nazareti that your head will never lack the oil of gladness, umutwe wawe ntuzaburamo amavuta that you y'umunezero will never be bankrupt of the graces and resources ntabwo of heaven. uzigera ubura uburyo n'ubushobozi But from this day, kuva uyu munsi you'll be a full representation uzaba uhagarariye Imana of the byuzuye vessel of God, uzaba igikoresho cy'Uwiteka Imana separated unto the Lord weguriye Imana to manifest his glory, guhishura ubwiza bwayo to advance the kingdom of heaven, guteza imbere ubwami bw'Imana and for the furtherance of the gospel of Jesus. kandi no kwagura umurimo w'ubutumwa bwiza Signs, wonders, ibitangaza n'ibimenyetso and mighty miracles ibitangaza bikomeye following the preaching of the word.
kurikira ubutumwa bwiza ubwiriza that God has inspired to you Imana ubwo yaguhamagariye by the Holy Spirit. kubw'imbaraga z'umwuka wera In the mighty name of Jesus. mu izina rya Yesu. And from this day, Kuva uyu munsi you will rero stand powerfully uzahagarara mu in mbaraga the face of your enemies. imbere y'abanzi bawe. The Bible said, Bibiliya iravuga ngo touch not my anointed, ntugakore kuwo nasize and do amavuta, no harm to my prophet. ntugakore ikibi cyose And ku from muhanuzi this day, wanjye. in the name of Kuva uyu Jesus, munsi mu izina rya you Yesu are the Lord's anointed. uwimitswe wasizwe amavuta God y'Imana. will defend you. Imbaraga God zirakumanukira. will fight they that fight you. Abazaguhagurukira Imana God will izabahagurukira. contend them that contend against you. Abaguhakanya izabahakanya. In the mighty name Mu of izina Jesus, rya Yesu Kristo that God will be your defense system Imana izakurinda. and will protect you in Izakurinda the face of your enemies imbere y'abanzi bawe. and against odd and adverse situations. Irwanye imibereho yose In the iguhagurukira. name of Mu Jesus. izina rya Yesu. And from this day, Kuva uyu munsi you will stand uzahagarara against all the wiles of the enemy. marembo y'umwanzi. For greater is he that is in you Kuko uri muri wowe than the arakomeye devil which is in the world. kurusha shitani uri mu In isi. the name of Jesus Mu of izina Nazareth. rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Because the Lord has anointed Kuko you. Uwiteka yagusutse amavuta Wherever you stand, aho uzahagarara the hose. Lord will show forth his glory. Uwiteka azerekana icyubahiro cye. His manifest presence Azagaragara ubwiza bwe. will accompany you Azakujya imbere. through the Holy Spirit. Imbaraga z'umwuka wera. God will confirm Imana izakomeza. preaching Izakomeza kwigisha. Ikomeze inyigisho of his zawe. word on your lips Ijambo riva ku by munwa wawe. signs, wonders, Izakomeza ibitangaza mighty n'ibimenyetso. miracles. Ibitangaza In n'ibimenyetso. the name of Mu Jesus, izina rya Yesu. your enemies will not outwit you. Abanzi bawe In the ntibazagutsinda. name of Jesus, Mu izina rya Yesu. for this day, Kuva uyu munsi the spirit of victory umwuka w'ubutsinzi and triumph no is gutsinda embedded on the inside of you arakuzaho mu buzima by bwawe the power of the Holy Spirit, kubw'imbaraga z'umwuka wera. now and forever, Ubu n'iteka to the ryose glory of God. kubw'icyubahiro cy'Imana. In Jesus' Mu mighty izina name. rya Yesu In rikomeye. Jesus' Mu mighty izina name. rya Yesu In rikomeye. Jesus' Mu mighty izina name. rikomeye rya Yesu. Glory to Amashyi God. kuri Yesu. Glory to Icyubahiro God. cy'Imana. Glory to Icyubahiro God. ni icy'Imana. Glory to God in the Icyubahiro ni church. icy'Imana torero. Glory to God in the Icyubahiro ni church. icy'Imana torero. Amen. Amen. Glory to God. Icyubahiro cy'Imana. When God calls a man, Cyarageze. he calls him together with his wife. Iyo Imana ihamagaye umugabo ihamagara Every n'umugore we. time God separates a man, Imana yamuhamagaye bombi. he does not leave the wife aside. Ntabwo isiga umugore w'inyuma. I don't know if the children are here. Sinzi niba n'abana be bari hano. God cannot call a man and leave his family Imana out. ntihamagara umuntu ngo isige umuryango we. So we're gonna anoint her and we shall pray for the children. Tugiye kumusiga amavuta hanyuma In the turasengera name abana of be. Jesus Christ. Mu izina rya Yesu Kristo. Praise the Lord. Uwiteka ahimbazwe. Heavenly Father, Data wo mu ijuru. we thank you. Turagushima. We thank you for the wife of Bishop Francis, Turagushimira kubw'umufasha wa Bishop Francis. Madame Dorothy Madame Dorothy Mutabazi. Mutabazi. Today, Uyu munsi as your husband is consecrated, nk'uko umugabo wawe yerejwe uyu you murimo. are together, called together by God. Nawe wahamagawe hamwe nawe n'Imana. And from this day, Kuva uyu munsi I charge you to stand firmly ndagutongerera and guhagarara nawe. strong with your husband. Uhagarare nawe That every ukomeze. assignment God will give unto him. Inshingano yose Imana I izamuha. pray Ndasenga. you will be a great support system to him. Uzaba imbaraga zimukomeza. I pray you will give him a mighty backing Uzamushyigikira cyane. by your fervent prayers Ku masengesho and yawe. other gifts God has deployed N'impano in you. Imana yagushyizemo. Two are better than one. Babiri baruta umwe. As you stand along with your husband, Nuhagararana Bishop, n'umugabo wawe you will Bishop. be stronger. I Muzakomera. pray today, Ndasenga uyu munsi. whatever is lacking in your husband, Ikibura mu buzima bwe. you will supply, you will Uzacyuzuza. complement, Uzamwuzuza. that together Mwembi. God will make his name known Izina ry'Imana and rizamenyekana. advance the kingdom Ubwami bw'Imana muzabwagura. beyond boundaries Birenge imipaka and in muzi. spheres that you did not even know. Birenge imipaka mwari muzi. On this day of the Lord, No, kubw'ibyo rero. as a helpmate,
nk'umufasha ubereye, comparable, umwuzuza, suitable umwukwiriye to Bishop Francis Mutabazi. kuri Bishop Francis Mutabazi. Today, Uyu munsi we also separate you turakwimika and anoint you gusiga amavuta to serve along with your husband. kugira ngo ushyigikire umugabo wawe. That his battles shall be your battles. Intambara His ze zizaba victory shall be izawe, your victory. ubutsinzi bwe buzaba ubwawe. His tears you'll cry together. Amarira ye muzayasangira, In his days of laughter, you'll laugh together. ibitwenge bye In muzabisangira, times of joy, you'll celebrate together. umunezero we muzawufatanya. I anoint you in the name of the Father Ndakwimika gusiga amavuta mu izina rya Data, and in the name of the Son, izina ry'Umwana, in the name of the Holy izina Ghost. ry'Umwuka Wera. That from this moment on, Kuva uyu munsi you are equally separated nawe uri to walk usuzwe with the amavuta, divine strength kugendera mu mbaraga z'Imana, and divine ability ububasha bw'Imana, to fulfill the noble cause gushyitsa umurimo mwahamagariwe, that heaven has bestowed upon you. Imana yabahamagariye. In the name of Jesus Mu Christ. izina rya Yesu Kristo. We're going to pray together with the children. Senara n'abana. I want to ask the pastor to bless the children. Shandaraba sikata rekabo yanderebo sikata makarabo sikata kaboraba senderebo shika. Holy Spirit of God, Nyagasanimana. Father, we thank you for what you're doing today. We thank you for your presence. You have anointed Bishop Francis and Dorothy in this office. We now lay our hands on their kids, my Father. Yes, Lord. We prophesy Yes. that the call of their father will have positive impact in their children. In the name of Jesus. We pray that the same grace, Amen. the same anointing, Yes, Lord. the same calling, Lord, Yes, Lord. will impact their children Amen. positively. In the name and of the Jesus. call of their parents, Lord, Amen. will be transferred to their kids. Glory. Let them hear your voice. Yes, Lord. Let them know your calling. Let their spirit be inclined to you, Lord. Yes, Lord. Let their spirit be inclined to the God of their parents. Yes, Lord. That they may be willing to know and follow the God of their father. Yes, Father, Lord. we thank you. Yes. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Glory to God. Amen. And at this moment, Akakanya. we want to hand over the road Turashaka kumuha inkoni of authority. y'ububasha. This is a symbol Iki ni ikimenyetso of authority. cy'ububasha. It's a shepherd's rod. Ni inkoni y'umwungeri. There are some sheep Hari intama which sometimes are very stubborn, rimwe na rimwe zikubagana. and that's why this rod is long. Nicyo gituma umwungeri agira inkoni When you see it trying to strain kandi ndende. Iyo ishatse gutana and destroy other things, ikashaka kwangiza izindi, you pull it back, uyishyira inkoni mu ijosi ugakurura. bring back into the Uti garuka into the mu same rwuri. sheep pen. Garuka mu rwuri. Hallelujah. Hallelujah. But it is also a symbol of authority Ni n'ikimenyetso cy'ububasha ariko. that today Uhereye uyu munsi God has consecrated you. Imana It irakwejeje. has separated you to Himself. Ikwereje ubwami You are bwayo. not sending yourself to shepherd His flock. Ntabwo ari we wiyohereje. God is sending you Imana irakohereje. with this rod Iguheye rero iki kimenyetso as cy'inkoni a symbol of authority nk'ikimenyetso cy'ububasha over the sheep ku ntama and the flock n'urukumbi. in the ministry that the Lord has assigned you to Mu serve. mukumbi Imana yagutumyemo. And we remember the rod of Aaron that budded Turibuka inkoni ya Aroni yashibutse when they didn't know whom God has chosen igihe batari bazi ngo ninde Imana to have the imuharanije authority. ku bubasha There was bw'ubutambyi. some conflict. Harimo akavuyo. God guided that they can put their rods there, Imana irababwira ngo bashyire inkoni ebyiri and the hamwe. rod of Aaron, Inkoni ya Aroni behold, it had budded, igira itya irashibukaho indabo. and there was no more argument. Impaka zirarangira. Who is the man to take the leadership position? Uyu niwe muntu Imana ihamagariye kuyobora umurimo. The ministry is gospel. Christ Gospel Christ Fellowship. Gospel Fellowship.
Christ Fellowship, Christ Gospel Fellowship. Gospel Fellowship. Fellowship Ministries. Yeah. Now you know Ubu rero muramenye. who is your shepherd. Mumenye umwungeri The bishop. w'uyu mukumbi. Bishop. Bestowed upon you, Bishop wabahawe. sent as a gift to you. Woherejwe mwe nk'impano. So I hand over this road Ubu rero nguhaye inkoni. as a symbol of authority Nk'ikimenyetso cy'ubutware. and honor before the Lord. N'icyubahiro imbere y'Imana. In Jesus' name, Mu izina rya Yesu. go and lead God's people. Nimugende muyobora abantu b'Imana. The authority is given to you. Mu bubasha bw'Imana ibahaye. In Jesus' Mu name, izina rya Yesu. praise the Lord. Imana ishimwe. A few minutes before I disappear from here, Iminota or mike nkaba before mvuye. that, Mbere I y'ibyo. request Pastor Charles, Ndasaba Pastor Charles, Doctor, Dr. to Charles, hand over kugira ngo the Bible azane ya Bibiliya to the man of God, ayihereze umuntu w'Imana. complete. The word. Ijambo Preach the word bwiriza ijambo in a season and out of mu season. gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. The word of God Ijambo ry'Imana will give you revelation rizaguha guhishurirwa and will guide you. kandi rizaguha. It is a light on your path Uwo ni umucyo umurikira inzira yawe. and shall give you way. Izakwereka inzira. Shine in your path Izamurika inzira yawe and you will not stumble. kandi ntuzasitara. God bless you. Imana iguhe umugisha. In Jesus' name. Amen. You can bring those chairs briefly. Mugaruke za ntebe gake. We are just concluding. Turimo gusoza. Praise God. Amen. Yes. At this moment, I'll be asking you hand over the certificate to be signed by Akanya muzane the certificate. Pastor Charles and Pastor Charles Patrick to sign as witnesses. Bazane izo certificate tuzisinye nk'abahamya. And as they are doing that, you can take seat. Ariko ubu mwe mwicaye muri cya cyicaro cy'ubutware. To the congregation serving under Bishop Francis, Ibi birareba itorero Bishop Francis ayobora. but also this is very important to all of us leaders who are here Ariko biratureba twese abayobozi bari hano and all the people here under the authorities God has given to you n'abandi bari aha bafite ubuyobozi Imana yabahaye kuyobora. in your different denomination or mission. Mu This is nshingano- important mu for nshingano all of us. zitandukanye Imana yaduhaye. It is a charge to the congregation, Ndashaka gutongera iteraniro. brethren of Christ Gospel Fellowship Church. Bavandimwe bagize itorero rya Christ Gospel Fellowship Church. Today we have ordained Bishop Francis in this ministry. Uyu munsi twimitse Bishop Francis muri uyu murimo. The Bible puts it clearly that you should remember your leaders who taught you the word of God, Bibiliya iravuga ngo mujye mwibuka abayobozi banyu babigishije ijambo ry'Imana. whose faith you follow. Mugomba gukurikiza kwizera kwabo. You have to follow the prophets, apostles, pastors, and hold the faith that they have and back up their vision in the ministry. Mugomba gukurikiza kwizera kw'intumwa, abahanuzi ndetse n'abashumba Imana yabashyiriyeho kuba bungeri. The Bible says, obey those who rule over you Biravuga ngo mwumvire ababayobora, and be submissive, mubacire bugufi, for they watch out for your souls as those who must give account. kuko barinda ubugingo bwanyu nk'abazabibazwa. Let them do so with joy and not with grief, Mubumvire kugira ngo babayobore bafite umunezero badafite umubabaro, for that would be unprofitable for you. kuko ibyo ari byo bizabagirira akamaro. God is looking on you to be obedient to your leaders, Banyetorero Imana irabasaba kumvira abayobozi banyu, for they did not place themselves where they are, kuko ntabwo ari bo bigize abayobozi banyu, but God has given them this position of authority. ahubwo n'Imana yabahaye ubwo bubasha. If you do not obey your leaders, Nimutumvira abayobozi banyu, you are disobeying God muzaba Himself. mutumviye Imana yabahamagaye ikababahanga babayobore. Let me repeat that. Ndagisubiramo.
If you do not obey your leaders, nimutumvira abayobozi banyu, you are disobeying God himself. muba mutumviye Imana ubwayo. The Bible continues to say that you know them which labor among you in the Lord and admonish you. Bibiliya iravuga ngo murabazi ba bandi babayobora kandi babigisha, baharanira kubigisha ijambo ry'ukuri. To esteem them very highly in love. Mujye mububaha mu buryo bwo hejuru kandi mu rukundo. Avoid slandering your leaders. Mwirinde gusebya abayobozi banyu. Touch not my anointed, the Bible says. Bibiliya iravuga ngo ntukore kubona asize amavuta. And be at peace among yourselves. Kandi mwubake amahoro hagati yanyu. These are the words of the Lord. Aya niyo magambo y'umwami. And we must take them seriously. Kandi tugomba kuyafata tuyakomeje. Lastly, brethren, Icyanyuma bene data, the word admonishes us that a laborer is worthy of his reward. ijambo ritwigisha ngo umukozi akwiriye ibihembo. Support your leader Mushyigikire abayobozi banyu. well with your finances Ku bw'amafaranga yanyu and material blessings. cyangwa se n'ibindi bintu bakenera. I charge you therefore Nuko rero ndabatongera before God. imbere y'Imana. This is a charge to your congregation. Iyi ni mwebwe iteraniro cyangwa torero I mbwira. charge you therefore before God Ndabatongera imbere y'Imana and the Lord Jesus mu Christ mwami wacu Yesu Kristo, that you observe these without complaining kugira ngo mukore ibyo ijambo ry'Imana ribasaba mutijujuta or compromise. cyangwa se ngo mwumvikane n'ibidakwiriye. Today I'm asking you who have heard these words Ndabasaba mwebwe abumvise aya magambo and agreeing with these words of the Lord in obeying, mukemenya ko ari ijambo ry'Imana ryo kubahwa, submitting, ryo kubaha esteeming your leaders no gucira highly, bugufi abayobozi banyu and upholding them up kandi no kubashyigikira, to stand, kugira ngo mwe abemera to ko show that muzabashyigikira muhagarare, you are backing them up all the way. kugira ngo mwerekane ko mubashyigikiye muri urwo rugendo. In the name of Niba the Father, muhari of the Son, mu izina rya Data n'iry'Umwana and of the Holy Spirit. n'Umwuka Wera. And the rest we shall do them at another place. Ibindi tuzakomereza ahandi. God bless you all. Imana ibahe umugisha mwese. In Jesus' name, Mu izina rya we have Yesu. one task now Dufite inshingano imwe isigaye to present kugira ngo tubashyikirize praise the name of Jesus Christ. Izina ry'Umwami Today wacu we have the rihimbazwe. honor. I Dufite wish this can be off. So, dufite icyubahiro uyu munsi. okay, beautiful. We have this honor Dufite icyubahiro uyu munsi to present kugira ngo dushyikirize this great certificate, iyi certificate ikomeye always as a reminder nk'ikimenyetso n'urwibutso that in this day, uyu munsi in the year of our Lord 2024, mu mwaka w'umwami wacu 2024, Bishop Francis Mutabazi Bishop Francis Mutabazi was ordained yimitswe as a bishop. nk'umwepiskopi mukuru. And I read the words therein. Ndasoma aya magambo. Lift Up Jesus Global Ministries, Lift Up Jesus Global Ministries Inc. Certificate of Ordination. aguhaye certificate yo kwimikwa. This certifies that Pastor Francis Xavier Mutabazi, Ibi biragaragaza ko Bishop Pastor Francis Xavier Mutabazi called by God yahamagawe n'Imana to be a minister, kuba umukozi w'Imana, separated unto the gospel of God, werejwe ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, ordained to the ministry of Jesus Christ, yimikirwa umurimo wa Kristo Yesu, and confirmed by Lift Up Jesus Global Ministries kandi akomezwa n'umuhereza bwa through the Lift Up laying Jesus on Ministries, of hands, wamurambikaho ibiganza, has all the rights afite uburenganzira bwose and responsibilities n'inshingano of a minister of the gospel as a bishop. y'umukozi w'Imana mu biro by'umwepiskopi. Given this day, 18th day of August 2024, Ibyo bikozwe uyu munsi tariki 18 z'ukwa munani 2024 by Lift Up Jesus Global na Ministries. Lift Up Jesus Global Ministries. It was supposed to be at Gasabo. Now, of course, it is. Bibereye ahangaha. You know, Yeah, we know. in Rwanda, Mu Kigali. Rwanda i Kigali amashina Praise ya God. Yesu. Izina ry'Imana And the rihimbazwe. witnesses Abahamya
available. bari bahari. We have Pastor Patrick Pastor Patrick Twagira Yesu Twagira Yesu and Dr. Charles Dr. Charles B. Mugisha, Mugisha, New Life Bible Church, New Life Bible Church, Kigali, Rwanda, Kigali, Rwanda. and presiding and general overseer, Ari umuyobozi kandi Bishop n'umuyobozi Aloysius Kiza. Bishop Aloysius Kiza Lift up just global wa Lift Up ministries. Jesus Global God Ministries. bless you. Imana ibaho Thank you umugisha. so much. Murakoze cyane. Wow, thank you, sir. Thank you. From Fellowship. Christ Gospel Fellowship, with Mwese. your wives, please come on the muze hano pulpit. imbere n'abadamu banyu. All of the pastors, please. Abashumba ba Christ Gospel Fellowship. I've got very few words this evening, Mfite amagambo makeya muri iki gicamunsi muri uyu mugoroba, but my heart is so grateful. ariko umutima wanjye urashima. I may be very emotional. Kandi mwihanganira amarangamutima mfite menshi, I am not sad. ntabwo mbabaye, I'm just happy. ndanezerewe cyane. Some people show their emotions differently. Abantu bagaragaza amarangamutima yabo mu buryo butandukanye. Some people may laugh, Bamwe baraseka, others may cry, abandi bararira, others may be silent, abandi baraceceka, but they may equally happy. ariko bose baba banezerewe. So thank you so much for being here. Turabashimira kuba mwabaye hano. First of all, thank you to Bishop Aloysius Chiza Turashimira cyane Bishop Aloysius Chiza. and Pastor Margaret. Turashimira cyane Pastor Margaret. Thank you for being here Akoze kuba hano and for doing this for us. no kudufasha kuyobora uyu muhango. We didn't know each other before, Ntabwo twari tuziranye mbere, but we are together in the kingdom of God. ariko turi umwe mu bwami bw'Imana. So thank you for accepting our invitation. Arakoze kwakira ubutumire bwacu. And may this be the beginning of a long journey that we are going to walk together Imana idufashe ibe intangiriro y'urugendo rurerure tugiye kugendana as co-laborers in the kingdom of God. nk'abafatanyije mu bwami bw'Imana. We'll be there whenever you need us. Natwe tuzahaba nimudukenera, And sometimes we show up on the door. kandi hari n'igihe tuzabatungura iwanyu We'll show up on the door. mukabona tubatunguye tuhageze, And we know that you will receive us kandi tuzi ko muzahora mutwakira because we are sons. kuko turi abana mu rugo. So thank you so much. Akoze cyane rero. Thank you to Pastor Charles Mugisha, Turashimira cyane Pastor Charles Mugisha, Pastor Florence, Pastor Florence, and the entire leadership of New Life Bible Church. ubuyobozi bwose bwa New Life Bible Church. Of course, he stands in two capacities right now. Oya, ubu ngubu ahagaze mu bushobozi As the mu president of nshingano, FOBACO, the Forum of Born Again Churches and Organizations in Rwanda, nk'umuyobozi wa FOBACO, forum ya Fellowship of but Born also Again as the Churches. president of African New Life Ministries in Rwanda. Kandi nanone nka perezida wa Africa New Life Ministries. So thank you for fulfilling those two roles, Gushimira gukora iyo mirimo yombi yose neza, and especially for receiving us tonight. cyane cyane twakira uyu munsi. You know, we never planned it to be here, Ntabwo twigeze duteganya na rimwe kuba aha ngaha, but God did. ariko Imana niyo yabiteganyije. God did. Niko And to Him yabiteganyije, we give the glory. kandi tumuhaye icyubahiro rwose. So thank you for the pastors, Abashumba mwese,
that came from their respective congregations and church organizations. basize imikumbi inyuma bayoboye n'amatorero yabo bakaza. Pastor Simon Ziramachenga, Mushumba Simon Ziramacenga, Bishop Stephen, Bishop Steveni, Bishop Rutunda. Bishop Rutsunda hariya. You know, I am sorry, I can't see, and I know many others have left already. Nyango hari n'abandi bagiye wenda ukaba unari hano I nakureba know it's neza. not easy to leave your fellowship to come and participate in something Siko like this. bitoroshye gusiga inyuma ibyo mwasize kuba muri hano. But thank you for doing so. Ariko turabashimiye. We appreciate you. Turabashimiye cyane. That is your sacrificial love. Urwo ni urukundo rwanyu rw'igitambo. And we'll be there anytime you need us. Kandi natwe turabizeza kuzabana namwe. Thank you very much. Mwakoze cyane. I know we've gone out of time, Ndabizi ko twarengeje but allow igihe. me to just do one thing before we close. Munyemerere dusoze nkora igikorwa kimwe gusa mbere The yuko function dusoza. that you have witnessed today Umurimo mubonye ukozwe uyu munsi has come as a long journey that we've walked together as the Fellowship of Christ Gospel Churches in Rwanda. ni umurimo umaze igihe kinini cyane utekerezwaho mu itorero rya Christ Gospel Fellowship mu Over Rwanda. the last 13 years, Imyaka 13 we've discussed and deliberated twarabitekereje tubiganiraho that this is the way God is leading us to go. tuvuga ngo turumva icyo ari cyo cyerekezo n'umuyoboro Imana ituyobora. And so as I have this on me today, Uyu munsi rero kuba byasohoye mbihagazemo, our pastors are also going to be dressed differently than we normally see them. n'abashumba Abashumba bacu bacu nabo bagiye kwambara bitandukanye n'uko dusanzwe tubabona bambara. So we have 2 levels of ordination for our ministers. Dufite ibyiciro bibiri byo kurobanura abakozi b'Imana And bacu. so the shirts they are going to wear show their respective offices. Ubwo rero ibyo byiciro bigaragarira mu mwenda w'ishati bambitswe uyu munsi. The first level is more of a consecration, being set apart and being observed for a season, short or long, depending on a number of factors, until the ministers are duly ordained. Icyiciro cya mbere ni ukumurobanura nk'umushumba agashyirwa mu nshingano agafata igihe cyo kugeragezwa no kwiga no kumenya kugeza igihe none hazarobanurwa muri uwo mwanya w'ubushumba. And so they are going to be characterized by a light blue shirt with a collar. Ubwo rero aba ngabo bambikwa ishati y'ubururu harimo na ya kora. And in that Ari uko office, twayize hano. we have Pastor Joseph Rubibi Ingoro. Mushumba Joseph Rubibi of our fellowship in Ruhuha, uyoboye Ruhuha serving alongside Pastor Sofone. akorana na Pastor Safane. We have Pastor Foste Munyaneza Foste Munyaneza of Busanza Fellowship. uri Busanza, And we have Pastor Foste Bizimana na Pastor Foste Bizimana of Tabagwe in Nyagatale. uri Tabagwe. I think I'm missing someone else. Yango hari undi tutabona. Okay. Ntawe se. So these are the pastors under observation for a season before we can duly ordain them. Ni abantu rero batoranywa mu bandi bakabanza gutozwa ariko bari mu kazi bari mu gukurikiranwa kumara igihe runaka kugeza igihe bazarobanurirwa And they mu perform by'ubushumba. some ecclesiastical duties. Kandi icyo gihe haba hari n'inshingano bahabwa mu babahagarariye. And so we also have on the second level pastors who are duly ordained. We have Pastor Etienne Rugazura. Hanyuma rero ku rwego rwa kabiri abashumba barobanuwe babirotoranyijwe bakanarobanurwa, Serves with me in Kimirongo. akorera Kimironko hariya, And with him is his wife Chantal. bari kumwe n'umudamu we Chantal And we have Pastor Innocent Nkurunziza, na Pastor Innocent Nkurunziza pastor was our church fellowship in Iryandinzi, that's in Musanze district. uri muri Musanze. If you want a good fish, fresh fish from the lake, you can visit him. Niho ushaka ifi baroba hariya bagahita bagushyirira ku isahane uzamusure And with his wife as well. n'umudamu we. We have Pastor Sofone
Sebahizi Sofone Sebahizi of Ruhuha Christ Gospel Fellowship uyoboye ku Ruhuha, and his wife. madamu we, And we also have Pastor Dorothy. na Dorothy, Pastor Dorothy She's ordained, nawe yararobanuwe aratoranywa, but she doesn't have her shirt today ariko uyu munsi ntiyambaye ishati ye because she came to Rwanda just a day ago and there was no time. The shirt might be on the door somewhere there, so yageze She mu will get it Rwanda after we nimugoroba, ishati arayisanga hariya ku muryango ataha. so there was a very short time for her to get ready for that. Niyo yari akiza kari agahe gatoya But cyane, she's one of the duly ordained pastors in our ministry. ariko ni umwe mu barobanuwe bakaba bari mu nshingano. And together with Pastor Etienne and his wife, Hamwe na Etienne n'umugore we, we have seen this ministry from day one. ministry twayibonye umunsi wa mbere, And that is over 20 years ago. imyaka hafi irenga 20 ishize, And God has been faithful to us. kandi Imana yabaye yo kwizerwa. To him we give the glory. We Imana turayiha icyubahiro. So just as a formal way of doing these things, Kugira ngo rero tubishyire ku mugaragaro, specifically Christ Gospel Fellowship Church of Rwanda requires me to make this vow in Kinyarwanda. Christ Gospel We Fellowship had the Church same version of it in English, but this is the Kinyarwanda one. yansabye ko iyi ndahiro uyu muhigo bawuhiga mu Kinyarwanda. So jewe Bishop Francis Mutabazi nshingiye ku cyizere nagiriwe n'inteko rusange y'itorero rya Christ Gospel Fellowship Church of Rwanda, maze kugisha umutima inama, nemeye nta gahato iyi nshingano mpawe yo kuba bishop wa Christ Gospel Fellowship Church of Rwanda. Mu izina ry'Imana ishobora byose, nsezeranyije kuzayikorera uko imbaraga zanjye zingana, nkurikije ibyanditswe byera, nzitondera amategeko yo mu byanditswe byera, amategeko agenga itorero rya Christ Gospel Fellowship Church mu Rwanda, imyemerere na gahunda by'itorero n'ibyemezo by'inteko rusange, ndetse n'ibindi byemezo by'inama zitandukanye nk'inama nyobozi n'inama nkuru y'abashumba. Nzakora mu bukiranutsi, mu bwitange, mu bupfura no mu rukundo rw'Imana imirimo yose indeba, nubaha, numvira kandi nyisha inama abayobozi bagenzi banjye. Nzasenga ngo Imana impe imbaraga zo gutunganya iyi mirimo, kandi nizeye ntashidikanya ko Yesu azanshoboza muri byose. Ikindi nakongeraho hano nuko hamwe n'umutimanama wanjye nzakomeza gukunda abashumba dukorana n'abafasha babo n'imiryango yabo ndetse n'umukumbi w'Imana bayoboye. Imana izakomeze kubimfashamo. Imana ibahe umugisha. Ndi busabe ababa Now, hamwe n'izi ngoro tugiye kubambika, ngira ngo bwa mbere Apostle Kiza yahoze antongera anyibutsa inshingano zacu zo gukurikira umwami wacu Yesu Kristo, nkajya aho anjyana nziritswe kuri we. Ku rundi ruhande, bapasiteri muri aha ngaha, namwe no kugera ikirenge cyanyu mu cyanjye, muziritswe ku mwami wacu Yesu Kristo, ariko kandi munaziritswe no ku muyobozi wanyu. That's right. Amen. Niyo mpamvu kwemera iyi ngoro kuyambikwa ukwiye kubyitondera, kugira ngo ahari ejo tutazatandukira n'ibyo turimo kwiyemeza uyu munsi wa none. Icyiza nuko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo umutwaro wayo atwambika uroroshye.
ntabwo ari ngombwa ko turwana n'iyi mizigo twikorera kuko yarayitworohereje. Amen. Amen. Mureke tugendane muri uru rugendo, dukorane uyu murimo twishimye kandi twubaka umubiri wa Kristo, twunga ubumwe bw'abanyarwanda kandi duhesha Imana yacu icyubahiro. Ndetse uyu murimo igihe kimwe tuzawusiga twese, tuzawusigira abo tuzaba twarareze muri uyu murimo. Uyu murimo uraturuta, uzabaho imyaka myinshi cyane kugeza Kristo azagarukira. Ariko twebwe naho twabaye imyaka 150 n'ubundi ni igihe gitoya. Uyu murimo w'Imana uruta ibyo byose. Imana ibahe umugisha. Reka nsabe numvaga mu buryo bwo gukoresha umwanya mutoya abapasiteri babe mwamfasha kugira ngo tukagenda dufatanya umurimo twambika umwe ku wundi, ni kimwe kandi Imana ikomeze kubaha umugisha. Abapasiteri mwatambuka mukagenda. Imyenda y'icyubahiro y'inshingano zanyu mukora, mushobora kuyambara igihe cyose mwumva muyoboye mu materaniro, cyane cyane no mu mihango y'itorero muzaba muyoboye. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza.